serwakira. Dore filme iyi nkaba nayicikwa ni filme muzaniwe na Silver Film Production, mumenyere mu mafilme y'ubwenge bw'inzozi rwasa ndetse na filme ryangombe mwamenye muri benshi. Serwakira igice cya gatatu iraje ngo wirebere ushira amatsiko. Muradusanga mu mujyi wa Kigali mu gikari cy'inzu iri ruhande rwo kwa Rubangura hamwe na Silver Film Production. Twubake sinema nyarwanda.